Byinshi, kuko twabonye Perezida wa Repubulika wacu, akaba ari n'umukandida wa FPR Inkotanyi. Tuzamutora rwose 100%. Ndishimye ngewe rwose kubera ko mbonye Perezida wa Repubulika, ni ubwa mbere mubonye mu maso yanjye. Uriya mukandida wacu tuzamutora ziriya tariki 9 z'ukwa munani, nitwe nawe. Tumutezeho byinshi, chairman wacu kabisa. Nitwa Amani Celestin. Twaje kumva ibigwi by'umukandida wacu. Yatugejejeho byinshi. Twari duhuye n'ikibazo, jenoside, Abanyarwanda baricana. None ubu ngubu dufite icyizere mu Rwanda, turacyatekereza tukumva dushobora kubaho. Dufite ubu tuzabona byinshi muri iyi manda ye izakurikiraho. Twizeye ko tuzaba dukize, mbese iriya vision yashyizeho, twizeye ko tuzaba turi abakire twese, dufite ibinyabiziga, twizeye mbese kubaho nk'uko Ubushinwa buriho, tukagira iterambere rigaragara. Nanjye nishimiye kuziga nkarangiza. Yagenze neza cyane. Tuzamutora, twongere tumutore, Perezida wa Repubulika Paul Kagame oye! Tuzamutora 100%. 100%.